Ndabasuhuje nanone ni mwese no kwitangira 250. Ibihe byiza cyane. Narababwiye ngo nta chimie nta buzima, nta chimie nta suku, nta chimie yewe nta n'imyambaro twabona. Ngate 250, Ngate 250. Ndabasuhuje nanone ni mwese no kwitangira 250. Ibihe byiza cyane. Narababwiye ngo nta chimie nta buzima, nta chimie nta suku, nta chimie yewe nta n'imyambaro twabona. Ati gute? Tubane hano. Iki gikoresho cyitwa filter. Ni kimwe mu bikoresho biyungurura amazi. Fata amazi yanduye ukayashyiramo hano, ubundi kikayungurura ukabona amazi meza. Bikorwa gute? Ufata amazi ugashyira amazi hano mu ibuni, warangiza ugapfundura hano. Ntabwo ushyiramo amazi hano uko byakabaye, ahubwo ukoresha hano harimo agakoresho k'akayunguruzo, usukamo amazi hano akamanukiramo aha ngaha. Akayunguruzo niba mukabona neza, kabereke. Aka ngaka ni uko iyo ushyizemo amazi, hari igihe amazi aba arimo imyanda minini, noneho iyo myanda igafatamo, ahubwo amazi akamanukamo. Hari imyanda iba irimo, hagiye kuba harimo ibyatsi, harimo utuntu tw'utubuye dusigaramo hano. Rero noneho iyo usutsemo ya mazi amanukamo hano akajyamo hano. Hano hariho uturobine tugera muri tune, ugafunguye amazi yagezemo, ubundi ugashyiraho akantu k'agakombe, agacupa, ubundi amazi yawe ukayagotomera. Ya myanda iba yasigayemo hehe? Iba yasigayemo hano hejuru. Noneho iyo ka kayunguruzo kamaze kwandura, ubigenza ute? Ugakuramo. Ugakuramo ute? Ugakuramo ugakorera isuku kugira ngo ya mazi yawe ujye uhora uyayungurura neza kandi ugire ubuzima buzima, kuko udafite ubuzima ntabwo wakubaka igihugu. Kimwe mu bintu chemistry idutoza cyangwa ubutabire dutoza harimo n'isuku, kuko iyo wagize ubuzima buzima ubasha gukora, kandi iyo wakoze uteza igihugu imbere ndetse n'isi muri rusange. Iyo umaze kugakuramo rero, ukoresha kano karoso ugahanagura kugira ngo ya myanda ibashe kugira gute? Ibashe kuvamo. Kuvuga ngo ya myanda iba yarafashemo, yasigayemo, ibashe kuvamo. Warangiza rero ukongera ukagira ute? Ukongera ugasubizamo hano, ubundi ugatwikira, ubundi ugaca ukubiri n'umwanda, ugaca ukubiri n'amazi mabi. Hari akandi gakoresho hano kadufasha gukuramo ya myanda yagiye iyungurwa na ya filter. Aka kagafata imyanda yose yakabaye yagezemo hasi aha ngaha, tukayinywa. Uyikuramo ute rero? Iyo filter imaze kuzura, ya myanda imaze kuba myinshi, ufata kano ukagatega hasi aha, warangiza ugamanura iki. Iyo ukimanuye, ya myanda yose ihita ivamo ikajya muri kano gakoresho, ukagenda ukareba ahantu uyimena kure, kure kure habugenewe, ubundi ukongera ukaza ugashyiraho kugira ngo niwongera gushyiramo amazi ya myanda ikavamo, uzongere ifatemo. Aka gakoresho rero ni ingenzi kubera ko kanadufasha muri ya gahunda Minisiteri y'Uburezi yiyemeje ya fraîcheur ku ishuri, kuko byatuma abana batanywa amazi yo mu bigega, byatuma abana baca ukubiri n'indwara ziterwa n'amazi mabi, byatuma abana biga neza. Muramutse abantu bose bitabiriye kino gikoresho, byabafasha kugira abana bafite ubuzima buzima, kandi umwana wagize ubuzima buzima ariga, yamara kwiga. Akazateza igihugu imbere ndetse n'isi muri rusange. Munyemerere mbashimire. Isuku ni isoko y'ubuzima cyane.